Aburahamu. Nshimiye Imana igitondo cy'umunsi ko twongeye kubona umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana. Imana ibaho umugisha abageze ku murongo, Imana ibaho umugisha n'abandi batarageraho, bagerageze bihangane bagireho kugira ngo tubashe gusangirira hamwe ijambo umwuka yamaye ryo kugira ngo tubashe gusubizanyamo imbaraga cyangwa tubashe guhagarara mu mugambi w'Imana neza. Ijambo mfite ni ijambo ry'ubuhanuzi ku buzima bwacu, kandi nituryizera tukarihagararamo turahabwa umugisha, haba aho turi, haba mu ngo zacu, haba mu kazi dukora, haba mu buryo bwo mu mwuka. Turabasha kugenda tugwiza imbaraga kandi turabasha kugenda dutera intambwe mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Imana ibaho umugisha. Reka nshime Imana. Data, mu izina rya Yesu ndagushimiye, izina ryawe ryubahwe, izina ryawe rihimbazwe kandi izina ryawe rishyirwe hejuru. Mushimiye Mwami igitondo cy'umunsi duhaye kugira ngo tubashe kuganira ku ijambo ryawe n'abagaragu bawe n'abaja bawe muri kiriya gihugu cya Australia. Unyemerere Uwiteka iri jambo tugiye kuvuga kugira ryubake imitima yacu, kandi mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Mwami, iri jambo rihindure kandi rigire ibyo ryubaka, rigire ibyo risenya, rigire n'ibyo ryuzuza. Urakoze Nyiringabo yuko utanze umugisha, kandi urakoze kubwira ijambo ugiye gukomeza imitima y'abamama, y'abakobwa, y'abagabo, y'abasore, kugira ngo turusheho kugenda tugwiza imbaraga muri Kristo Yesu. Amena, amena. Ndabakiriye. Ndifuza ko dusoma ijambo dusanga muri Zaburi, ijambo dusanga muri Zaburi niryo nifuza ko dusoma, igice c'105. Turahera ku murongo wa 17, tumanuke tugere ku murongo wa 20. Zaburi 105 aho tugiye gusoma. Zaburi 105 umurongo ni wa 17, then turamanuka tugeze ku murongo wa 20. Abamaze kuhagera reka dusome. Atuma uwo mugabo kubabanziriza ni Yosefu, waguriwe kuba imbata, bababarisha ibirenge bye iminyururu, bamushyiraho ibyuma kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye. Isezerano rye ryaramugeragezaga. Umwami yaratumye baramubohora, umutegeka w'amahanga yaramurekuye. Amena. Reka twongere dusome mu Zaburi 105 umurongo wa 17. Atuma umugabo wo kubabanziriza ni Yosefu, waguriwe kuba imbata, bababarisha ibirenge bye iminyururu, bamushyiraho ibyuma kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye. Isezerano rye ryaramugeragezaga. Umwami yaratumye baramubohora, umutegeka w'amahanga yaramurekuye. Amena. Imana ibaho umugisha. Ndifuza ko tuganira kuri aya magambo umwanya mutoya, hanyuma dusenge Imana, kandi turizera neza yuko ano magambo hari ibintu ari busige akoze mu buzima bwacu. Maze iminsi mbwira abantu, nkabwira ngo gushaka Imana ntabwo bisaba ikiguzi, ahubwo bisaba kugira ngo wowe ubwawe witange. Kandi iyo Imana igukunda cyane cyane igucisha mu bintu bikomeye cyane. Umuntu Imana idakunda ntabwo imubabaza cyangwa ntabwo aca mu bigeragezo bikomeye cyane, ahubwo umuntu Imana ikunda niwe uhura n'ibigeragezo byinshi bigiye bikomeye, byinshi bigiye bitandukanye, akava mu kigeragezo akajya mu kindi, akava mu ntambara akinjira mu yindi. Ntuzagire ngo Imana iba yakwanze, cyangwa ntuzagire ngo Imana yagutanzemo kwa Satani, ahubwo ni urukundo Imana igukunda. Kuko izahabu iyo imaze gutunganywa neza, iciye mu muriro, iciye bakayihonda bakayitunganya, nibwo ishyirwa mu iduka imaze kurabagirana, nibwo amahanga yireba. Nibwo iyo imaze gutunganywa, imaze guhondwa, igacishwa mu muriro, igashyirwa ahantu heza mu iduka ry'amatara, abantu bose barayitegereza, bakarekura amafaranga bakayigura. Ariko cyagiye bakimara kwitoranya mu itaka cyangwa mu mazi, ntabwo iba ishimishije ngo kwa kundi uyisanga bamaze kwikuramo ishanete, bamaze kwikuramo isaha, bamaze kwikuramo ikintu runaka, nibwo ihenda. Rero mu kuyikoramo ishanete cyangwa kuyikoramo isaha,
cyangwa mu kwikuramo ikindi kintu wishimira ni ukwibabazwa cyane, irababazwa ikurwa aho yari iri mu itaka, ikozwa igakishwa mu mazi inshuro nyinshi, zigakishwa mu ruganda mu muriro, igatunganywa kugeza ku rufatiro rukwiriye. Nawe rero ibintu urimo gucamo ni ukugira ngo dutunganywe tubashe kugera ku rufatiro rukwiriye. Suko Imana itwanga. N'uyu muntu utunganya izahabu suko aba yanze, ahubwo bashaka kugira ngo izahabu igire agaciro gakwiriye, igere ku rugero rukwiriye, aho abantu bazayireba, aho izashyirwa mu iduka ryiza, aho izashyirwa mu birahure, ijya kugera ku mwanya wo kugira ngo ishyirwe mu birahure ari uko imaze guca mu bintu byinshi bikomeye cyane, maze amaso yose akayireba akabona ni nziza. Nawe ibyo ucamo igihe kizagera ushyirwa mu kirahure, aho amaso yose azakureba, aho abantu bose bazakureba, aho amahanga azakureba, aho abakomeye bazakureba, maze bose bishimire kukureba kandi bose bishimire kukwegera izina rya Yesu. Dusomye amagambo, ayo magambo aravuga kuri Yosefu ngo Imana yamutumye muri Egiputa kugira ngo ajye kubanziriza abandi, kugira ngo abandi nibaza mu buhungiro, abandi inzara nitera mu gihugu cy'i Kanani, bakuru be, barumuna be, ise ndetse n'abandi babone ukuntu bazabona ubutabazi. Ariko Yosefu inzira yaciyemo kugira ngo agere muri Egiputa zari inzira zikomeye cyane. Icya mbere cyo yabanje kwangwa na bene se kugeza ubwo bamushatse kumushyira mu mwobo, bamuta mu mwobo, barangije bamukuramo. Bamaze kumukuramo bagerageza kugira ngo bamugurishe. Yosefu aragenda aca mu butayu bw'Imidiyani ageragezwa, ariko mu butayu bw'Imidiyani yaciyemo kwari ukugira ngo Imana imutoze, Imana imuhindure, imugeze ku rufatiro rwiza rukwiriye. Amaze kuva mu butayu bw'Imidiyani arajyanwa agezwa muri Egiputa. Amaze kugezwa muri Egiputa abanza gushyirwa muri gereza, mu banuza, mu iguriro ry'abagurishwa, kandi hari hameze nko muri gereza. Ababazwa muri ubwo buzima kugeza ubwo yaguzwe, agurwa na Potifari, amujyana iwe, abanza kumukoresha nk'umugaragu nk'uko abandi bari baravunika baca mu bikomeye. Ariko igihe kiragera, Potifari amuhindura umutware w'abagaragu bose, amwizeza ibiri mu nzu. Ariko izo ni inzira zose Yosefu yagiye acamo kugira ngo agere ku rufatiro rwiza rukwiriye, agere ahantu azahagarara, bene se bagahunga cyangwa amahanga atandukanye. Uribuka ko mu gihe inzara yateraga, ntabwo inzara ateye muri Egiputa honyine, ahubwo inzara ateye mu mahanga yose. Noneho ayo mahanga yose uko inzara yagiye iteramo, niko bose baje bikwita imbere ya Yosefu. Ariko kugira ngo Yosefu agere kuri urwo rwego rwo kugera muri Egiputa, yaciye mu nzira zikomeye cyane. Ndagira ngo ijambo mfite riravuga ngo ikigeragezo urimo gucamo ntabwo ari icyo kukwica, ahubwo ni icyo kugira ngo ugere ku mugambi w'Imana. Ikigeragezo urimo gucamo ntabwo ari cyo kukwica, ahubwo ni cyo kugira ngo ugere ku mugambi w'Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ijambo rituvuga ngo nuko Imana ituma uwo mugabo kubabanziriza ni Yosefu, waguriwe kuba imbata, bababarisha ibirenge bye iminyururu. Yesu ashimwe cyane. Yosefu uyu nguyu ngo yatumwe kugira ngo abanzirize bene se, ariko urebe inzira aciyemo, baramugurisha. Bamaze kumugurisha agurirwa kuba imbata. Nyamara nubwo yaguriwe kuba imbata, Imana ntabwo yarebaga ububata Yosefu agomba kubamo. Yesu ashimwe cyane. Nubwo Yosefu yaguzwe agatwarwa nk'imbata, Imana yo yarebaga Yosefu uzaba prime minister muri Egiputa. Ntabwo yarebaga Yosefu urimo kujyanwa ibirenge byiboshwe iminyururu, ntabwo arebaga Yosefu urimo kubabazwa, ntabwo arebaga Yosefu urimo kwicwa n'inyota, ntabwo arebaga Yosefu urimo gusonza, ntabwo arebaga Yosefu urimo umubabaro, ahubwo Imana yarebaga Yosefu uzavamo prime minister mu gihugu cyahehe cyo muri Egiputa. Ndagira ubwira ngo intambara waba urimo gucamo izo arizo zose, ikigeragezo waba urimo gucamo muri iki gihe, ntabwo icyo kigeragezo ari cyo kukwica, ntabwo icyo kigeragezo ari cyo kugira ngo ubuzima bwawe burangire cyangwa ubuzima bwawe buhagarare, ahubwo ni ukugira ngo utunganyirizwe icyo ugomba kuba cyo mu gihe
kiri imbere. Ni nayo mpamvu Imana ikugeza muri icyo gihugu, ushobora kuba waragezeyo uyu munsi ukaba utarabona icyo Imana yakujyaniye. Yosefu ageze muri Egiputa, haleluya, amaze kugera muri Egiputa ntabwo yahise abona icyo Imana yamujyaniye. Nubwo biri tubwiye ngo Imana yamutumye kugira ngo abanzirize bene se, Imana yamutumye kugira ngo bene wabo inzara nitera mu gihugu cyabo bazabona aho bahungira. Ariko Yosefu ageze muri Egiputa ntabwo yahise agera kuri iyo ntego. Hashize iyindi myaka myinshi. Iyo myaka Yosefu yabaye kwa Potifari ari umugaragu. Ikindi cya kabiri, avuye kwa Potifari ajya muri gereza, arafungwa imyaka igeze kuri 7. Yosefu aba muri ubwo buzima bw'umubabaro, ariko nubwo ari muri ubwo buzima bw'umubabaro ntabwo byatumiye Imana ikuraho intego kuri Yosefu icyo Imana amujyaniye muri Egiputa. Ndagira mbabwire ngo intego Imana bajyaniye muri icyo gihugu cya Australia, Imana izayisohoza mu izina rya Yesu. Mwebwe icyo musabwa ni ugukiranuka. Yosefu yahuye n'ibigeragezo byinshi, ahura na Potifari. Potifari ashaka kugira ngo aryamane nawe, none umugambi w'Imana urangire. Satani amuteze Potifari. Yosefu yibuka ko intego yamujyanye atari ukubana. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane, ndumva mfashijwe cyane. Yibuka ko intego yatumye agera muri icyo gihugu atari ugukora ibyo yishakiye, ahubwo ari ugukora umugambi w'Imana yamujyaniye. Nawe ndagira ngo wibuke intego Imana yakujyaniye muri icyo gihugu. Wibuke intego Imana yatumye ugera aho ngaho, ni ukugira ngo uyeshe icyubahiro mu gihe nk'iki ngiki. Yosefu ntabwo yitaye yuko ari bufungwe, ntabwo yitaye yuko Potifari ari bubivuge, ahubwo yavuze ngo nubwo abantu twebwe batatureba, nubwo abantu batarimo kundeba, ariko Imana irimo irandeba. Kandi icyo Imana yanzaniye ahangaha ahari si ukugira ngo ndyamane Potifari. Ahari icyo Imana yanzaniye si ukugira ngo nkore icyaha. Ahari icyo Imana yanzaniye si ukugira ngo nige magi. Ahari icyo Imana yanzaniye si ukugira ngo ninezeze mu buzima busanzwe, ahubwo ni ukugira ngo umugambi ubashe kugaragaza umugambi w'Imana. Ndagira ngo wibuke kandi utekereze icyo wavuganye n'Imana ukiri muri Afurika, aricyo wibuka. Ndagira ngo wibuke, utekereze, usubize amaso inyuma. Icyo Imana yavuganye nawe uyu munsi urebe niba ari kirimo gukora. Nusanga atari kirimo gukora, uhindura ugikore kugira ngo Imana ibashe gusoza umugambi wayo ku buzima bwawe. Amena. Ngo bababarisha ibirenge bye iminyururu. Yosefu ntabwo yitaye ko ibirenge bye birimo kubabazwa n'iminyururu, ahubwo icyo yitaye ku mugambi w'Imana ku buzima bwiwe. Nawe ntiwite ku buzima urimo gucamo kubabaje, butakunejeje, butagushimishije. Wenda icyo ushaka uyu munsi ntabwo ari icyo ubona, icyo ugambira uyu munsi ntabwo ari icyo ubona, ariko niwemera ukababazwa n'ibikugerageza, ukemera ukababazwa n'ibyo ucamo, ukemera ukababazwa na situwasiyo urimo gucamo, ukihanganira imbere y'Imana mu gukiranuka. Ndagira mbwira ngo ibirenge bye nubwo birimo kubabazwa, ibirenge ubundi bisobanura future, kuko ibirenge nibyo bigenda, nibyo bireba, nibyo byinjira aho mu mugambi w'Imana. Rero ibirenge byawe kugira ngo winjire muri future, winjire mu mugambi w'Imana, winjire mu ntego y'Imana, nuko ugomba kubabazwa, nuko ugomba guca mu bintu bikubabaza, biguhanda, bigutuma utanezerwa, ariko intego ni imwe, nuko uzagera mu mugambi w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Umurongo dukurikiye barungo bamushiraho ibyuma, ariko Yosefu akomeza kwihangana. Umurongo wa 19 ngo kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye. Abo tutatangiranye twasomye Zaburi 105, twahereye ku murongo wa 17 ngeze ku murongo wa 19. Avuze ngo kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye, isezerano rye ryarageragezaga. Amen. Kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye kuri Yosefu, isezerano ryaramugeragezaga, yaciye mu bikomeye. Reka mubwire, ijambo ry'Uwiteka ntabwo rirasohora ku buzima bwawe. Uracyari mu rugendo rwo kugira ngo ugere ku ntego y'Imana, kandi kugira ngo ugere ku ntego y'Imana nuko ugomba kwihanganira ibikubabaza, nuko ugomba kwihanganira ibikugerageza. Aravuga ngo kugeza ubwo ijambo ry'Uwiteka ryasohoye, isezerano rye ryaramugeragezaga. Reka mubwire, isezerano ry'ikiri Imana yavuze ku buzima bwawe rizakugerageza, ariko uzagera ku ntego y'umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Pawulo umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo igice cya 7 murongo wa 25 yaranditse aravuga ngo Imana hamwe n'umwana wayo
bahora biteguye gutabara umuntu urimo guca mu bimugerageza. Usomye mu Baheburayo none igice cya 18 akavuga ngo kuko yababajwe akanageragezwa Yesu abasha gutabara cyane abageragezwa, bagaca mu ntambara, bagaca mu bikomeye, bagaca mu kwangwa, bagaca mu gusuzugurwa, bagaca icyo bagerageje gukora bigasa nkaho byanga, ngo ariko Imana cyangwa Yesu Kristo ahora yiteguye gutabara abageragezwa. Nawe ndagira ngo mumenyeshe ngo igitondo cy'uyu munsi ariwo mugoroba w'iyo ngiyo, Imana ihora yiteguye gutabara ubuzima bwawe. Ntabwo nzi situation urimo gucamo, ntabwo nzi ibibazo unamba urimo guhura nazo, ariko buri muntu ufite ikintu kikugoye aka kandi utaraba kubonera igisubizo. Ariko ndahanura ku buzima bwawe, ukimara kumvira ijambo, Imana icizira kuri icyo kintu waburi igisubizo mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Imana igira ibyo itunganya, Imana igira ibyo yuzuza, ibyo wari umaze iminsi ushaka byaranze. Birashoboka yuko hari ibintu urimo kugerageza byanze, birashoboka yuko hari ibintu urimo gushaka byanze, ariko aravuga ngo kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye, isezerano rye ryaramugerageza, ariko nubwo ryamugeragezaga isezerano ryarasohoye. Igihe cyageze Yosefu amaze kuva kwa Potifari, amaze gucika mu ka Potifari, ashirwa muri gereza. Ageze muri gereza Yosefu ahura n'intambara nyinshi, Yosefu ahura n'ibibabaza byinshi, Yosefu ahura muri gereza arakubitika. Muri gereza n'ubuzima ubamo udashobora kubona icyo ukeneye cyose. Ushobora kuba uri mu buzima uyu munsi ukaba kweri ibiryo birahari, ariko hakaba hari ibindi urimo kumisinga, hakaba hari ibindi utarimo kubona kandi wari ubikeneye. Muri gereza ushobora kubona amazi ariko ibiryo ntibize nk'uko bishaka. Muri gereza ushobora kubona ibiryo ariko nturyame nk'uko ushaka. Muri gereza ushobora kuryama ariko nturye nk'uko ushaka. Muri gereza hari gereza nyinshi tugiye turimo, kandi turi mu buzima dutuyemo, turimo tugenda muhanda dusa nkaho turi free, ariko mu buryo bwo mu mwuka tutanezerewe bitewe n'iyihe mpamvu. Kuko hari ibintu tutanyuzwe nabyo, hari ibintu tudafite, hari ibintu tugerageza gushaka ariko ntitubigereho. Ariko mfite ijambo rikubwira uyu munsi ngo wihangane kandi ukomere, kuko icyo Imana yavuganye nawe no kugisoza izagisoza mu izina rya Yesu. Yesaya niwe wahanuye mu gice cya 50 umurongo wa 7, araje avuga kuko Umwami Imana azanabara, niyo mpamvu namwara ahubwo maso yanjye hagakomera akaba nk'urutare. Aravuga ngo kandi ngo nimburanya ngo duhagarane twembi. Aleluya. Aravuga bose bazasaza nk'imyambaro inyenzi zariye. Aleluya. Ngo ariko haleluya, abikomeje kuwiteka, abo ngabo Imana izabatabara. Mfite ijambo rikubwira ngo ihanganire ibikugerageza, kuko Uwiteka Imana agiye kugutabara mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana agiye kuguhuza n'umugambi wayo. Uwiteka Imana agiye kuguhuza n'ibyo umaze iminsi ushaka ariko byaranze. Uwiteka Imana agiye kuguhuza n'ibyo umaze iminsi ugerageza ariko byaranze, kubw'umugambi w'Imana. None aravuga ngo ntabwo nzapfa ahubwo nzarama, nekereza abantu imirimo y'Uwiteka. Ndakubwira ngo icyo gihugu ntabwo uzakibabariramo. Aho Imana yakujyanye ntabwo ari aho kubabarira, ntabwo ari aho kurira, ntabwo ari aho guhora umutima uhagaze, ntabwo ari aho kurwarira pressure, ntabwo ari aho kurwarira za diabete, ntabwo ari aho kurwara indwara z'amastresi. Ahubwo ni ahantu Imana yakujyanye kugira ngo ibashe gushimishiriza. Nibyo koko birashoboka. Ntabwo uyu munsi urabona umunezero nk'uko wagiye ubitekereza, ntabwo uyu munsi urabona umunezero nk'uko wagiye ubiganirira, ariko icyo nakubwira ni uko umunezero wawe uhari mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Yosefu yaciye muri gereza, ntabwo yigeze agera ku munezero akigera muri Egiputa. Aca kwa Potifari arababara, aca muri gereza. Ageze kwa Potifari yarariye, aranywa, araryama, ategeka ubutunzi bwa Potifari. Yibwira ngo niki Imana amujyaniye muri Egiputa, ariko Imana ntabwo yari yamujyaniye gutegeka iby'urugo rwa Potifari, ahubwo Imana yamujyaniye kugira ngo amahanga, igihugu cya Egiputa ndetse n'amahanga yose azengurutse yose azaze yikubita imbere ya Yosefu. Ndagira ngo icyo Imana yakujyaniye ntabwo uraba kukigeraho. Ntugire ngo aleluya, ntabwo uragera ku mugambi w'Imana. Ni nayo mpamvu aka kanya mushyiramo ishaka, mutera umwete kugira ngo wongere ibihe byo gushaka Imana, wongere ibihe byo kwegera Imana, wongere ibihe byo gukiranukira Imana, wongere ibihe
byo gushaka kumenya Imana kugira ngo Imana irusheho kugenda igushurira. Yosefu ikintu cyatumye arushaho kugenda yishurirwa nuko igihe cyageze amenya yuko kwa Potifari no muka Potifari atari byo byamujyanye muri Egiputa, ariko naho yaba gereza ndayinjiramo ariko ngomba kugira ku mugambi w'Imana. Ageze muri gereza nabwo arababara. Ndibuka hari abagabo babiri bafunzwe, umwe ari umuhereza wa vino ya Farawo, undi ari umuhereza w'umutsima, ngo baraza barafungwa. Igihe kimwe baza kurota inzozi, bazirose babura ubusobanuro, ariko bazibwiye Yosefu arazibasobanura. Yosefu amaze kuzibasobanurira, Yosefu araje abwira umwe umuhereza wa vino, aramubwira ngo bagiye kukurekura usubire ku kazi kawe, ariko ntuzanyibagirwe, ahubwo uzamvuganire kugira ngo nzabashe nanjye kuva muri ino gereza. Ariko n'umuhereza wa vino ageze mu kazi, ageze mu rugo rw'ibwami, ntabwo yigeze yibuka Yosefu, yaramwibagiwe. Ariko kuko igihe cy'Imana cyari kitaragera, igihe cy'Imana kimaze kugera, Imana yabonye ko uyu muntu wa vino niyibuka Yosefu atazagera ku mugambi w'Imana ishaka. Nibyo kuko ari kumwibuka akamukuza muri gereza, Yosefu byanashoboka agahita anava muri Egiputa kandi umugambi w'Imana utaragera. Niyo mpamvu Imana yatumye uno muntu umuhereza wa vino nawe yongera kwibagirwa Yosefu, kuko Yosefu, haleluya, Imana yashakaga kugira ngo Potifari umwami wenyine ari we uzakutegeka itegeko rikura Yosefu muri gereza. Ibintu urimo kubona ntabwo ari byo, haleluya, inshuti urimo kubona ntabwo ari zo zizagukura mu kibazo, abantu urimo kubona cyangwa abavandimwe ntabwo bazagukura mu kibazo, ahubwo Yesu wenyine niwe ufite urufunguzo ruzatunganya urugo rwawe. Yesu niwe ufite urufunguzo ruzaguhuza n'abawe. Yesu niwe ufite urufunguzo ruzaguhuza n'umugisha wawe. Yesu niwe ufite urufunguzo ruzaguhuza destiny yawe. Iyi Imana yagutwariye muri Australia, iyi Imana yagutwariye muri icyo gihugu kugira ngo ubashe Imana. Igihe cya Yosefu kigeze, Imana y'ubwayo, amen, yarahagurutse isanga Farawo iramurotesha. Imaze kumurotesha ngo bahamagara abakonikoni bose babura n'umwe. Reka mbabwire, nimwizera, nimuhagara ku rufatiro rwiza, mugashaka Imana, mukegera Imana, hari biro zizabashaka zibone yuko nawe ako kazi, hari abantu bazabashaka babone yuko nta bandi bajyanama bakeneye usibye mwebwe. Hari abantu bazaza ahantu muri babone yuko nta bundi buciro. Yosefu nagira mbibutse yari umuheburayo, yari umugurano, ariko reba ubwo baburaga umusobanuzi mu Banyegiputa, kandi icyo gihe Abanyegiputa ku isi yose nibo bari bafite ubwenge. Egiputa niyo yari ikomeye, ariko baburamo n'umwe ubasha gusobanura inzozi za Farawo, kugeza ubwo bashatse Yosefu uri gereza. Ndagira ngo ubuzima urimo cyangwa ahantu uhagaze, birashoboka ko Imana yahagusanga, birashoboka ko Imana yagutabara, birashoboka ko Imana yagutabara muri urwo rugo rwawe, birashoboka ko Imana yagutabara muri ako kazi kawe, birashoboka ko Imana yaguhindura ukomeye muri icyo gihugu cya Australia, ukaba igifunguzo kizatuma amahanga yose aza ku buzima bwawe. Yosefu amaze gukurwa muri gereza, asobanura Farawo inzozi. Amaze kuzimusobanurira, Farawo avuga ngo muri iki gihugu cyacu, muri iki gihugu cya Egiputa, ninde muntu n'umwe twahwanya na Yosefu? Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ninde muntu n'umwe twahwanya na Yosefu? Icyaba Imana ikakugeza ku rufatiro aho abaturanyi bawe babona yuko nta wundi muntu uhwanye nawe, aho inshuti zawe zibona yuko nta wundi muntu ufite ubwenge mu bwawe, yuko mu kazi ahantu ukorera babone yuko nta wundi muntu ufite ubwenge mu bwawe. Icyaba Imana ikakugeza ku rufatiro aho abantu babona yuko nta wundi muntu uhwanye nawe. Mu izina rya Yesu Kristo rikomeye, wa mama we, Imana ikugeza ahantu babone yuko nta wundi muntu uhwanye nawe. Wa mugabo we, Imana ibone yuko nawe abantu bakurebe babone yuko nta wundi muntu uhwanye nawe. Imana izane favor ku buzima bwawe, Imana izane igikundiro ku buzima bwawe. Ngo Farawo abwira Yosefu ngo muri iki gihugu ninde muntu twabona ufite ubwenge mu bwawe? Ngo Farawo ayikura n'impeta arayimwambika, aramubwira ngo muhaye uburenganzira bwose muri iki gihugu usibye intebe yanjye. Icyaba Imana ikaguha uburenganzira bwo kubona ikintu cyose ushaka. Icyaba Imana ikakugira igifunguzo cyo kugira ngo ubashe kugera ku ntego yawe, aho winjiye inzugi zifunguke. Yabwiye Yohana mu Byahishuwe igice cya 3, aramubwira ngo dore nshyize igifunguzo mu biganza byawe, ngo kandi ngo nufunga, haleluya, haleluya,
Yesu ashimwe cyane ngo nufunga nawe uzafungura kandi nufunga nani nawe uzafungura kandi nufungura nani uzafunga. Icyama Imana ikaguha igifunguzo, iki gifunguzo kigatuma winjira ahantu umuryango wawe ubasha kubona ubutabazi. Usibye n'umuryango wawe n'amahanga yose n'abantu bose bakwegere bakabona ubutabazi. Reka mwibutse Yosefu ikintu cyatumye Imana imujyana muri Egiputa ni ukugira ngo inzara nitera mu bihugu bitandukanye abazaza guhaha Yosefu azabone uburyo akora, Yosefu azabone uburyo ahingisha, Yosefu azabe igifunguzo cy'imyaka 7 ubwo inzara izatera mu isi yose ubuhahiro buzaboneke kuri Yosefu. Nawe Imana yakujyanye muri icyo gihugu kugira ngo inzara nitera umuryango wawe urye kubera wowe. Imana yakujyanye muri icyo gihugu kugira ngo inzara nitera mu gihugu abantu bazirukanyire kuri wowe bakuboneho ubutabazi. Ntabwo Imana yakujyanye kugira ngo wowe ubone ibijurya, wowe ubone ibyuma, birangirira aho ngaho. Yakujyanye kugira ngo igifunguzo kizatuma n'abandi bantu babasha kubona ubutabazi kuri wowe. Niyo mpamvu tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana ikwinjize mu mugisha ukwiriye, Imana ikwinjize ifungura inzugi kugira ngo abantu bawe abo wasize muri Afurika nihagira ugutabaza umutabare, nihagira utaka ataraba gutaka umutabare. Niyo mpamvu Yosefu amaze kugera kuri iki kintu, amaze kugera ku ntego y'Imana, Imana yahise iteza inzara mu gihugu cy'iwabo. Ise na nyina barasonza, bene bo barasonza, baramanuka ngo baza guhaha muri Egiputa. Baje guhandagira ngo mbibutse, abandi bazanaga ifeza, abandi n'abanyegiputa ubwabo batangaga inka zabo kugira ngo babone ibiryo, bagatanga amafeza yabo kugira ngo babone ibiryo, bagatanga amazahabu kugira ngo babone ibiryo. Ariko Yosefu we, haleluya, bene se baje ngo bamuhaye amazahabu, araje ngo arabamenya. Amaze kubamenya abapakirira ibiryo, amaze kubapakira ibiryo ngo arategeka na ya mafeza yabo na ya mazahabu yabo barongera bariyabahambira mu mifuka y'ibiryo bayasubira nayo. Imana ikintu ishaka ni ukugira ngo ube igifunguzo, haleluya, ube igifunguzo. Abantu Yesu ashimwe cyane, ni ukugira ngo ube igifunguzo. Mwene data, Imana irashaka kuba igifunguzo. Mushiki wanjye, Imana irashaka kuba igifunguzo muri icyo gihugu utakiwuje imbere yawe. Niyo mpamvu Imana akujyanye, haba mu buryo bwo mu mwuka, ukugezeho aguhagireho mu buryo bwo mu mwuka. Yumva amagambo meza ava mu kanwa kawe, yumva amagambo amuhumuriza ava mu kanwa kawe. Ni ukugira ngo uhumurize ingo zirimo gusenyuka. Ntabwo Imana akujyanye kugira ngo ube ikibazo, ni ukugira ngo uhumurize, ugire ingo wubaka, ugire abantu usana, abantu bateshutse mu nzira y'Imana. Ni ukugira ngo bagarure mu nzira y'Imana. Abanyesitari bamaze kubagirwa Imana, wongere ubagarure mu gakiza. Abantu bagezeyo mbere bakibagirwa Imana, wongere nawe ubagarure mu bubyutse. N'Imana yakujyaniye kugira ngo ube igifunguzo. Icyama uyu munsi Imana ikakugira igifunguzo, ukabona umunezero wawe, ukabona ibyishimo. Yosefu arangije ngo bamubabarisha ibyuma ku birenge byiwe. Ariko nubwo bamubarishije ibyuma, ntabwo yavuye, ntabwo avuye umugambi w'Imana, ahubwo akomeje gutegereza Imana. Nawe n'ibyo hari birimo kukubabaza, ariko ukomeza gutegereza Imana. Birashoboka ko umugabo yakubabaza, ariko ukomeza gutegereza Imana. Birashoboka ko umudamu yakubabaza, ariko ntuteshuke ngo uve mu isezerano. Birashoboka yuko hari ibintu byinshi byatuma uteshuka, ariko ntuteshuke. Wowe komeza ku ijambo wavuganye n'Imana, kandi icyo Imana yavuganye nawe ndakubwira ngo nubwo waca mu muriro. Yesaya yarahanuye mu gice cya 43 umurongo waho wa 3, aravuga naho twaca mu muriro amazi ntabwo umuriro ntabwo uzatwotsa. Niduca mu mazi menshi ntabwo azadutembana, niduca no mu muyaga mu mazi atemba ntabwo azadutembana. Ageze ku murongo wa 18 aravuga ngo dore umva, haleluya, reka manure ku buzima bwawe. Aravuga ngo dore ibya kera nimubyibuke, ngo kuko dore uyu munsi ndareba ikintu gishasha. Aya masaha mvugana nawe, reka Imana ireme ikintu gishasha, Imana ireme dosiye nshasha ku buzima bwawe. Imana igira ibyo kora, Imana igira ibyo yuzuza, Imana igira ibyo yinjiramo.
igira ibintu irema mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Ntabwo nzi ibintu urimo gushakisha, ntabwo nzi ibintu urimo kugerageza uko ariko byanga, ariko mfite ijambo rivuga ngo birashoka imbere y'Imana. Mfite ijambo rivuga ngo ibi bya kera ntubyibuke, kuko Imana igiye kurema ibintu bishasha mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Kugira ngo ubone impinduka, wowe icyo usabwa ni ukwihanganira ibikugerageza. Nubwo urimo kugeragezwa, nubwo urimo kubabazwa, Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Icyo yagambiriye kugisoza izagisoza mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Imana irushaho kubagura, Imana irushaho kubagirira neza, Imana irushaho kubitaho, Imana irushaho kubarwanira intambara. Reka dusome Zaburi ahangaha ijana. Reka dusome Zaburi 90, Zaburi 90 umurongo wa 15. Haravuga ngo Zaburi 90 umurongo wa 15. Haravuga ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi tubabarijemo. Zaburi 90 umurongo wa 15. Haravuga ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twabonyemo ibyago. Umurimo wawe utubonekere abagaragu bawe, gukomera kwawe kumenyekanire ku bana bacu. Ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe, kandi udukomereze imirimo y'intoki zacu. Nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze Uwiteka. Icyama, haleluya, Imana ikakwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi wababariyemo. Hari iminsi wababayemo, hari iminsi wabonyemo ibikubabaza, hari iminsi wabonyemo amarira ariko atari wateganyaga. Ariko mfite ijambo rivuga ngo Imana ikwishimisha ibyishimo. Nubwo hari ibigerezo urimo gucamo, nubwo hari ibyuma byakubabaje ibirenge, nubwo hari ibyuma byababaje amaboko yawe, ariko Imana ikwishimisha ibyishimo uyu munsi. Ngiye gusoreza kuri iri jambo, manura ku buzima bwawe ngo Imana ikwishimisha ibyishimo. Wa mama urimo kunyumva, Imana ikwishimisha ibyishimo, iguhuze na famiye yawe. Imana ikwishimisha ibyishimo, ubwiza bwayo bumenyekanire kuri wowe ndetse no ku rugo rwawe mu izina rya Yesu. Ubwiza bw'Imana bugaragarire kuri wowe no ku rugo rwawe no ku mugabo wawe. Ubwiza bw'Imana bumenyekanire ku bana bawe mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Nyemera amanure ku buzima bwawe. Ndagira ngo wizere aka kanya, ndi umuhanuzi, ndabyizeye neza. Iri jambo ni Imana irizanye. Rero utwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi tubabarijemo n'imyaka twabonyemo ibyago. Umurimo wawe utubonekere. Ntabwo nzi ibyago wagiye ubona, ariko Imana ikwishimisha ibyishimo. Ntabwo nzi amarira umaze iminsi urira, ariko Imana ikunezeza umunezero. Ntabwo nzi amakuba umaze iminsi ucamo, ariko Imana uyu munsi igira ibintu ihindura mu izina rya Yesu. Aravuze ngo umurimo wawe tubonekereho twe abagaragu bawe. Niba wizeye ko umugaragu w'Imana, umurimo w'Imana ugiye kubonekera ku buzima bwawe. Niba wizeye ko umuja w'Imana wuzuye, Imana igiye kugaragara ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Imana igiye kwishimisha ibyishimo urugo rwawe. Ndetse ashimwe cyane. Imana igiye kukwishimisha ibyishimo. Wowe urimo kumurikirana, wowe urimo kunyumva, Imana igiye kukwishimisha ibyishimo. Ngo ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe, kandi dukomereze imirimo y'intoki zacu. Imana ikomeze imirimo y'intoki zawe. Abo nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze Uwiteka. Imana ikomeze intoki zawe. Imana ikwishimisha ibyishimo. Imana ikunezeze umunezero wayo. Imana ikunezeze wa mama we. Imana ikunezeze wa mugabo we. Imana ikunezeze wa mukobwa we. Ntabwo nzi abarimo kumurikirana, ariko Imana ikunezeze. Hari abamaze iminsi murimo kurira, hari abamaze iminsi murimo gushakisha ibintu ariko byaranze, ariko ndumva ijambo rimbwira ngo mubwire ngo Imana igiye kukwishimisha ibyishimo. Ndumva umunezero. Hari amarira umaze iminsi urira, ariko Imana igiye kukwishimisha ibyishimo. Hari abakuvuyeho, hari abakwanze bakuriza amarira, ariko Imana igiye kubagarura mu izina rya Yesu. Ntabwo nibagirwa, hari umuntu umwe uherutse kuza ahangaha hasi imbere yanjye, amaze umwaka n'igice umugabo yaramutaye, ari umudamu w'umunyakenya, ariko tumaze gusenga Imana ku kanya imuha ukwezi kumwe umugabo aragaruka. Ntabwo nzi ikibazo ufite, ariko nzi neza ko Imana ishoboye byose. Nzi neza ko Imana igihindura ibyananiranye. Nzi neza ko Imana yubaka ingo. Nzi neza ko Imana itanga ibyangombwa byuzuye. Imana yaguhaye ibyangombwa ukagera muri icyo gihugu. Birashoboka n'umugabo ko yabimuha, birashoboka n'umuryango wawe yuko Imana yabibaha ikabagirira neza, igahindura amateka, igahindura ubuzima. Impamvu ni iyihe? Ni uko ukuboko kw'Imana ntabwo kurananirwa gukora,
Yesaya yarahanuye aravuga ngo dore ntabwo ukuboko kw'Imana kunanirwa gukora. Muri Yesaya 59 aravuga ngo ahubwo gukiranirwa kwacu niko kwadutandukanye n'ubwiza bw'Imana. Ariko uyu munsi ndagira ngo urimo kunyumva, icya mbere wiyeze, icya kabiri uwo umutima wawe ube yuko imbere y'Imana uyibwire ngo Yesu muhaye ibyanjye byose, amakosa nakoze uyambabarire, aho nitwaye nabi nikimara kugera muri iki gihugu unyeze ununganye. Aka kanya nizeye ijambo ryawe yuko ari byo ryarema, aka kanya nizeye ijambo ryawe yuko ari byo ryakora. Ndagira ngo ubwire ngo hari impinduka mu buzima bwawe, hari impinduka mibereho yawe, ntabwo izadusiga, nta nubwo izaduhana idakoze ibyo igomba gukora. Muri Yesaya 52:3 aravuga ngo dore nabuze naraje ukuboko kwanjye kwananiwe gukora, ahubwo naraje mbura n'umwe nsanga uhagaze. Reka uyu munsi ubwira Imana ngo ndahagaze. None numara guhagarara Imana nayo nimanuka isanga uhagaze ku rufatiro, isanga hahandi abakuki yavuze ngo nzahagarara ku munara aho ndindira yuko ngo aravuga ngo kandi ndabizi neza ko Imana azanabara. Aravuga ngo kwizera kwanjye kuzakora. Arabageze mu gice cya 3:17 aravuga ngo ibirenge byanjye azabihindura nk'iby'imarakazi. Imana ifata ibirenge byawe ibihindura nk'iby'imarakazi, ibyakubabazaga byose ubitere mu izina rya Yesu kugira ngo ubashe gutambuka winjire mu mugambi w'Imana. Reka ngiye gusenga Imana, ndashaka gusengera Imana, ndashaka gusengera Imana, ariko ubwira Imana ngo Mana muhaye ubuzima bwanjye butegeka ubwanjye, ubuyobore nanjye muhaye umutima wanjye, ijambo byose ndize kuri wowe ubishoboye. Haleluya. Reka dusengane Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo rikomeye, ndasenze kubw'abantu bose bumvise ijambo ryawe, nyemerera ukuboko k'Uwiteka Imana kurambuke mu buzima bwabo, nyemerera imbabazi zawe ziboneke ku buzima bwabo. Yesu aravuze kuko uzamutabara n'impamvu atamwara. Ndakwinginze Uwiteka, emera gutabara aba mama, emera gutabara abagabo, emera gutabara mu izina rya Yesu. Buri muntu wumvishira ijambo reka abone impinduka, buri muntu wumvishira ijambo reka abone impinduka mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Ukuboko kwa Yesu Kristo kugaragare mu buzima bwabo, ukuboko kwa Yesu Kristo kugaragare mu mibereho yabo, ukuboko kwa Yesu Kristo kuboneke mu ngo zabo mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Mu mbaraga z'Umwuka Wera isi ngo zinyeganyega, isi ngo zuzuye amarira wazitanga umunezero mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Nanze divorce mu izina rya Yesu Kristo rikomeye, nanze gutandukana mu izina rya Yesu, kuko mwami ntabwo uyu mugambi uva kuri wowe, n'umugambi bikomeye Yesu Kristo rikomeye. Nyemerera mwami abandi kuko ari wubaka, wubake mu izina rya Yesu. Dawudi yaranditse Zaburi aravuga wubatse inzu twabwira ubusa, ariko kandi utarinda umudugudu abarinzi barindira ubusa. Mbere yacu ari yacu urinda abagabo, ukomeze kubagira neza ineza Yesu Kristo.